Ese wari ubizi ko hari intambara y'ubutiti ikomeye cyane imaze iminsi ibera mu miringoti y'ubuyobozi bw'ubumwe bw'i Burayi? Intambara y'igihugu cy'Ububiligi cyongeye kwisuka kigashaka gukoresha imbaraga zacyo zose mu rwego rwa diplomasi ngo kibangamire u Rwanda, ariko bikarangira gikoze agashya kigatsindwa nabi cyane. By'umwihariko uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo Ububiligi bwongeye gukubitwa inshuro mu rugamba rwa politiki mpuzamahanga, aho umugambi wabwo wo guhagarika inkunga yagenerwaga ibikorwa by'ingabo z'u Rwanda muri Mozambique wapfubye burundu. Ufate icyo kunywa, wicare neza, ukande subscribe niba utarayikora kuko iyi nkuru iracukumbuye. Iyi nkuru irambuye igiye kugusobanurira byinshi ku mikino ya politiki ikinirwa mu Burayi wari ukwiye kumenya. Muri minsi rero mu gihugu cy'Ububiligi ndetse no mu muryango w'ubumwe bw'i Burayi, uwo ndavuga European Union, habaye ibiganiro bikomeye ariko bitigeze bishyirwa hanze cyane mu itangazamakuru rusange. Ububiligi bushaka kwerekana ko bukomeye bwashyizeho umugambi mubisha wo gushaka guhagarika inkunga yatangwaga binyuze mu kigega gishinzwe kugarura amahoro n'umutekano cy'ubumwe bw'u Burayi kizwi nka EU Peace Facility. Iyi nkunga yari yo gufasha ibikorwa by'indashyikirwa by'ingabo z'u Rwanda zizwi nka RDF. Zagize uruhare rero rukomeye mu kurwanya iterabwoba mu ntara ya Cabo Delgado iherereye mu majyaruguru ya Mozambique. Muri uyu mukino Ububiligi ntabwo bwari bwonyine bwashatse gushyigikirwa n'igihugu cy'Ubudage. Intego yabo yari imwe: kugabanya cyangwa guhagarika burundu amikoro yafashaga u Rwanda muri kiriya gikorwa cyo kugarura amahoro. Ariko si byarangiye bite? Byarangiye intambara y'ubutiti ya politiki ibaye imfabusa ku ruhande rw'Ububiligi. Ibihugu byinshi bikomeye muri kariya gace, by'umwihariko Ubufaransa, byanze kwifatanya n'Ububiligi, bihitamo kureba inyungu zabyo bwite z'igihe kirekire mu by'umutekano ndetse n'ingufu. Ibihugu byabonye ko amateka y'Ububiligi yaragiye gushyira mu kaga umutekano w'akarere kose ka Cabo Delgado ndetse n'ubukungu bw'Uburayi muri rusange. Kugira ngo twumve neza uburemere bw'iyi nkuru, reka dusubire inyuma gato twibuke uko ibintu byari bimeze mu ntara ya Cabo Delgado mbere y'uko ingabo z'u Rwanda zigerayo. Iyi ntara yari imaze imyaka yibasiwe n'ibitero by'iterabwoba bikaze cyane byakozwe n'imitwe itwaza idini ya Kisilamu. Abaturage benshi b'inzirakarengane bari barishwe mu buryo bwa kinyamaswa, abandi babarirwa mu bihumbi magana barateshejwe ibyabo bahinduka impunzi mu gihugu cyabo. Ibi byari byatumye ishoramari rikomeye rwose rihagarara. Leta ya Mozambique imaze kubona ko ibintu byayiciye mu myanya y'intoki kandi n'amahanga yandi akomeza kurebera, yasabye ubufasha leta y'u Rwanda mu mwaka wa 2021. U Rwanda rwohereje ingabo zarwo zitazuyaje. Ingabo za RDF zageze ku kibuga cy'imirwano, zikora akazi k'indashyikirwa mu gihe gito cyane, zirukanye ibyihebe mu bice byinshi byari byigaruriwe, zigarura umutekano w'abaturage ndetse zituma ubuzima bwongera kugaruka mu buryo busanzwe. Kugarura umutekano ntibyagarukiye ku baturage gusa, ahubwo byanatumye ibigo by'ubucuruzi mpuzamahanga bitangira kwizera ko byakongera gusobokura imishinga yabyo. Aha niho hantu h'ingenzi cyane tugomba kumva. Kuki Ubufaransa bwateye utwatsi ubusabe bw'Ububiligi bw'uko ubumwe bw'u Burayi buhagarika inkunga ku Rwanda? Igisubizo kiri mu magambo abiri: ingufu n'umutekano. Mu ntara ya Cabo Delgado hari imishinga minini cyane ifite agaciro ka miliyaridi nyinshi z'amadolari yo gucukura gaze y'amazi izwi nka liquid natural gas LNG. Umwe mu mishinga minini ihari iyobowe n'ikigo kinini cy'Abafaransa cyitwa Total Energy. Mu gihe Uburayi bwari bwugarijwe n'ikibazo gikomeye cy'ibura ry'ingufu n'izamuka ry'ibiciro bya gaze, gukomeza kubona iyi gaze ituruka muri Mozambique ni ikintu cy'ingenzi cyane ku bukungu bw'Ubufaransa n'Uburayi bwose muri rusange. Kugira ngo iyi mishinga ya LNG projects ibashe gukora, hakenewe umutekano usesuye, kandi uwo mutekano nk'uko byagaragaye ku kibuga utangwa neza kandi mu buryo bwizewe n'ingabo z'u Rwanda. Ubufaransa rero n'ibindi bihugu by'i Burayi bahisemo kudashyigikira amatiku ya politiki y'Ububiligi, kuko bari bazi neza ko guhagarika inkunga y'ibikorwa by'u Rwanda ari nko kwirasa mu kirenge. Bahisemo gushyigikira uwabazaniraga umutekano kugira ngo imishinga yabo y'ingufu ikomeze icungirwe umutekano ushikame. None se ku Ububiligi bwari bwakoze uko bushoboye kose ngo bufunge inzira y'amafaranga ya EU Peace Facility yajyaga ahabwa u Rwanda? Byagenze bite? Aha ni ubuhanga mu bya diplomasi bwigaragarije.
aho kugira ngo umuryango w'ubumwe bw'uburayi uhagarike burundu ubufasha cyangwa se winjire mu bushyamirane bweruye n'Ububiligi, bahisemo gushaka indi nzira nshya yo kunyuzamo aya mafaranga, aho bakoze icyo bita mu cyongereza workaround cyangwa redesign. Inzira nshya yumvikanweho ikora gutya: amafaranga y'inkunga y'ubumwe bw'uburayi ubu ntazongera guca mu nzira za kera zatumaga Ububiligi bubangamirwa, ahubwo amafaranga azajya yoherezwa mu buryo butaziguye muri guverinoma y'igihugu cya Mozambique. Hanyuma rero leta ya Mozambique yifashishije ayo mafaranga yahawe n'ubumwe bw'uburayi ibinyujije mu masezerano ifitanye n'u Rwanda, izajya yishyura kandi itera inkunga yaba ibikoresho n'ibindi byose bikenewe kugira ngo ingabo z'u Rwanda RDF zikomeza akazi kazo ko kurinda Cabo Delgado na ya mishinga y'ingufu ikomeye y'i Burayi. Ubu buryo ni bwiza cyane kuko bushimangira ubusugire bwa leta ya Mozambique mu kwifatira ibyemezo ndetse bugatsinda burundu bwa busabe bw'Ububiligi butari bufite ishingiro. Ububiligi bwasanze bwarahejwe inyuma y'urugi. Umugambi wabwo uhinduka umuyaga kuko inkunga igomba gukomeza gutangwa hatitawe ku mvugo zabo. Ibi byabaye ntabwo ari ibintu bishya mu mibanire y'ibihugu. Kuba Ububiligi butsinzwe iyi dosiye ireba u Rwanda n'indi nshuro ikomeye ibayeho mu gihe gito. Ese mwamwibuka ibyabaye mu mwaka ushize wa 2025? Kuri babandi bakurikira cyane amakuru ya politike, mu mwaka wa 2025 Ububiligi bwari bwakoze ubukangurambaga bukomeye cyane, ubwo ni kampanye busaba umuryango w'ubumwe bw'uburayi ko wafatira u Rwanda ibihano bikomeye. Icyo gihe Ububiligi bwakoresheje imbaraga zabwo zose za diplomasi, ariko byarangiye nabwo bukoze agashya butsindwa ku mugaragaro. Ibihugu byinshi by'i Burayi byarabyanze, bibona ko nta mpamvu n'imwe ifatika yatuma u Rwanda rufatirwa ibihano, ahubwo ko u Rwanda ari igihugu cy'ingenzi. U Rwanda ari igihugu cy'ingenzi mu gukemura ibibazo by'umutekano ku mugabane wa Afurika. Kuba Ububiligi rero bwongeye gutsindwa indi dosiye none mu mwaka wa 2026 bitarageza n'imyaka 2 hise bwaratsinzwe, birerekana igabanuka rikomeye ry'ijambo Ububiligi bwari busanzwe bufite ku bibazo byerekeye akarere k'ibiyaga bigari no kuri Afurika muri rusange. Kigali irakomeza kwihagararaho ndetse ifite ijambo rikomeye, aho inyungu zifatika asigaye arizo zihabwa agaciro kuruta amagambo n'amatiku by'ibihugu bimwe na bimwe. Kugira ngo dusoze iyi nkuru yacu y'uyu munsi, reka tuvuge ku isomo rikomeye tuvana muri ibi bintu byose. Ibi birerekana neza ugutsindwa kw'imyumvire ishaje ishingiye ku bukoloni bushya. Imyumvire y'uko igihugu cy'i Burayi cyahoze ari igikoloni gishobora kuvuga ijambo rimwe bose bagakurikira. Iyo myumvire rero biragaragara ko imaze gusaza. Ububiligi buracyafite iyo myumvire ishaje y'uko bushobora gutegeka ubumwe bw'uburayi ukuntu bugomba gufata u Rwanda, ariko ibindi bihugu bikomeye byamaze kunanirwa no kurambirwa byimazeyo uwo mukino. Ibihugu nk'Ubufaransa n'ibindi byinshi mu muryango w'ubumwe bw'uburayi ubu birareba kure, birareba inyungu z'ubukungu bwabyo, birareba ko hakenewe gukorana n'ibihugu bya Afurika byigaragaza ko bifite ubushobozi n'ingabo zikora kinyamwuga nka RDF kugira ngo habeho ubufatanye bwugura impande zombi. Ndavuga bwungura, ntabwo ari bwugura. Win-win situation. Iki ni cyo gihe cya diplomasi ishingiye ku nyungu zifatika, aho kuba diplomasi ishingiye ku gitugu no kureba ibihugu bya Afurika nkaho bikiri mu bukoloni. Leta ya Kigali ikomeje kwerekana ko idatezuka ku ntego yayo yo kubungabunga umutekano no gukorana n'amahanga mu buryo bwubahiriza ubusugire bwayo, kandi izi nsinzi ebyiri zikurikirana mu maso y'Ububiligi n'igihamya y'ibyo twavuze. Nshuti bakozi ba Pilot News TV, rero ngaho namwe nimutubwire uko mubona iyi nsinzi ya diplomasi y'u Rwanda na Mozambique ndetse no kugukubitwa inshuro ku Bubiligi. Ese mubona Ububiligi buzakuramo isomo bukamenya ko ibihe byahindutse, cyangwa buzakomeza kujya bushaka gushyira amananiza ku Rwanda? Ndabasaba ko musiga ibitekerezo byanyu hasi hagenewe gutanga ibitekerezo muri comment section down below kugira ngo tubiganireho birambuye. Niba utarakanda like kuri video yikande, kuko kugira ngo urumva ko harimo amakuru akomeye cyane, unayisangize inshuti zawe, kandi wibuke gukanda subscribe kugira ngo utacikwa n'amakuru yacu akurikira abacukumbuye n'ibindi biganiro bya politiki mpuzamahanga tubagezaho.
murakoze cyane kubana natwe muri iyi minota 10 mukomeze kugira ibihe byiza.